Yes, reka nizere yuko mukomeje kumererwa neza, reka nizere yuko mukomeje kuryoherwa abakunzi ba Ruhago Nyarwanda, by'umwihariko abakunzi ba Murera. Reka nizere yuko mukomeje kumererwa neza cyane, muracyakomeje kwenjoyinga, muracyafite ibisigisigi by'igikombe cya Sekafa nyuma y'imyaka 28 mudakoraho, mukaba mwongeye kugitwara kw'iyi nshuro hano mu Rwanda. Mukaba mugifite rero mu mpande zombi, hanze y'igihugu ndetse no mu Rwanda. Ibyo byonyine ni factor imwe yatuma muba mwishimye abakunzi ba Rayon Sport. Rero nukuva mu bwiza mujya mu bundi, mbazaniye amakuru mashya kandi meza muri Rayon Sport. Nyuma yuko mwenjoyinze igikombe cya Sekafa, ndababwiza ukuri mwitegure kwenjoyinga n'amatsinda. Rayon Sport ni mwenjoyinga amatsinda, niki cyatuma mutayenjoyinga? Amafaranga Rayon Sport yakuye mu iyi Sekafa ntabwo yafashe ngo ishyire mu mufuka. Abakinnyi bakomeje kwisuka, bakomeje kwiyongera. Ahantu muzi hose mwabonye ko hafite igihanga muri Rayon Sport, Rayon Sport igiye kuhakoraho. Abakinnyi bakomeje kuza kandi babahanga, noneho bafite amazina, bafite iyo baturuka, bafite ibyo bakoze. Murera ikomeje gukora agashya, baravuga ngo ibi byishimo tugomba kuzabikomeza mpaka. Barimo baravuga ko ibi byishimo ari bikomeze kuri Super Coupe, bihanangiriza umukeba APRFC. Bavuga bati burya si buno Rayon ya kera ntago ariyo y'ubu. Ati Rayon mubona si imwe ya kera, iyi ngiyi yo iyi izazimara. Ese izicwa nande? Icyo nicyo kibazo dufite twese. Izicwa nande? Rayon mubona hasi imwe ya kera ku mugani wa Kakaririmbo. Murera rero ikomeje kwiyubaka, undi mukinnyi mushya asesekara muri Rayon Sport. Gikundiro isaro ry'Inyanza, ikipe y'Imana ikomeza yiyubaka, ikomeza ibigenza neza cyane. Umutera-nkunga mushya, nimbabwira ngo ibintu ubu nibishya, ni sha. Umutera-nkunga mushya muri Rayon Sport nawe yinjira. Bisi nshya muri Rayon Sport, iyo nayo tayari. Jezi nshya, Rayon Sport nshya. Ubuzima bushya, imifanire mishya, ibyishimo bishya. Rayon Sport, muntu uzi kufana Rayon Sport, mukunzi wa Rayon Sport, menya ko ibintu bibaye bishya, nawe ushobora no kwisanga ubuzima bwabaye bushya kubera Murera. Ibintu byahindutse byose, umukinnyi mushya muri Rayon Sport, umutera-nkunga mushya muri Rayon Sport, bisi, imyenda, byose bishya. Rayon Sport ikomeza kwesa imihigo, ikomeza kugaragaza yuko ari ikipe koko ikomeye mw'uru Rwanda. Banjure kwa kanze subscribe, wowe muntu urimo kumva iki kiganiro, wowe ukunda Rayon Sport. Niba uzi neza yuko uri umukunzi wa Rayon Sport, ukaba uzi ko utahindutse, ukiri Rayon ku mutima ukaba ukiri Rayon Sport, nkandira subscribe. Ndahamya yuko ntacyo byagutwara, ndahamya yuko nta kintu byaguhombya ku mutima wawe. Rero nk'uko uri umureyo, nkandira nanjye subscribe. Iyo niyo mpano ngusabye kugira ngo mbone ko uri umureyo, nkandira subscribe. Ntago bivuze yuko kuba uyikanze hari igihombo na kimwe uhuye nacyo, nuko uzajya wumva amakuru ya ekipe yawe ya Rayon Sport kandi atohoje, anononsoye neza cyane. Kanda subscribe rero, ukande like, share, comment, ibyo bintu byose birakenewe. Ubundi ufungure iyo nzogera numara gukanda subscribe, kugira ngo tuzadushyiraho ibiganiro ujye ubibona muba mbere. Rayon Sport nyuma yahigize gutya igakina imikino ya Sekafa, ikanayitwara, nkabibonye ko abatoza yabirukanishije,
wa Al Hilal rwose rimwe kwa rimwe bamubwiye ati urugendo ruhire, bye bye wa mugabo we, bye bye wa mugabo we. Barahiye ko bari bukurikizeho Abdelrahim Taleb wa APR. Rwose Rayon Sport nawe ngo ararya rimenge, yicariye inkono ishyushye, yicaye ku mashyiga, nawe iramwirukanisha. Nta mikino ihari, Murera nawe iramwirukanisha. Nyuma yo kurebera ikavuga iti nibyo ikipe twarazitsinze, ariko deribi bari deribi, kandi dukeneye no kujya mu mikino mpuzamahanga tukagira mu matsinda. Ese koko ikipe yacu irakomeye? Ntabwo ko tutarahuye n'ikipe zikomeye, ko kirakomeye ku buryo twayiringira. Rayon Sport barebye aravuga atoya, hari ahantu hamwe na hamwe hajegajega. Mw'iyo nama rero niho Rayon Sport yemereje ko igomba kugura abakinnyi batatu. Abakinnyi batatu. Uwa mbere akaba yahageze ni umudefenseur central. Rayon Sport ikaba yamaze kumuterekamo. Bamwita Mohamed Watra. Tubonye undi Watra umwataka azajya hangana na Watra umudefenseur. Kabaye. Ese bizagenda bite? Hazajya haca uwambaye. Watra umwataka arimo yataka Watra umudefenseur amubwira ati impossible, ntago warenga hano ntiwagishyira mu izamu. Watra umwataka nawe avuga ati iki kirajyamo, nanjye baramenyereye ndi top scorer mu shampiyona y'u Rwanda, ndi mubi cyane, uje uhansanga. Undi ati nanjye baranzi, muri Simba baranzi, aho nanyuzemo, muri Al Hilal baranzi, wababaza aho nanyuzemo, ibyo nahakoraga barabizi. Mu Barabu wagenda ukababaza, ibyo nahakoraga barabizi. Ati rero nanjye ntabwo wakinjiza. Watra rero umuriro ugiye kuzaka. Abo n'abanya-Burkinabe, ariko umwe ni umukote d'Ivoire. Rayon Sport rero ikaba yaguze Mohamed Watra umudefenseur central, akaba ari umukote d'Ivoire wakuriye hariya muri za Burkina Faso, ndakeka arakiniye na ekipe ya Burkina Faso. Akaba rero Rayon Sport yamaze kumuterekamo muri defense centrale. Ntago ari uwo wenyine, harabura bw'abandi babiri. Rayon Sport ukora ibintu mu ibanga rikomeye rwose, simba beshye. Ubu ngubu transfer zayo nazo zabaye nk'iza APR, turi kuzimenya zarangiye, ariko genda gashima ko kantu, kuko mbere yuko ibikora barayivangiraga muri transfer, byarivangaga twese turabizi. Kuba rero yafata umwanzuro nk'uwo mwiza, ndahamya ko nta gihombo. Rayon Sport rero uwo ni uwa mbere yateretsemo. Ubwo abandi babiri nabo ni umufuririzo, ni urufaya, muramubabona i Nyarugenge. Rayon Sport umutera nkunga mushya. Nyuma yo kugira gutya ikaba ifashe igikombe cya Sikafira kibitse, abatera nkunga bakomanze. Rayon Sport yakinze, yakomeje kuvuga iti twaza kurahe jezi yacu se ntago yazaba ifite ukwisa, hano hose yazaba ivangavanze, gusa ivangavanze toya ntago ntibyakunda. Ariko hari umutera nkunga waje w'ikigugu arakomanga. Rayon Sport abajije ngurinde, yivuza izina, Murera irakingura iravuga iti karibu rwose, ubwo ari wowe nta wasi. Bamwita Prime Life Insurance. Uyu nawe mu biganiro bikomeye na Rayon Sport muraza kuba mwumva amafaranga araza kuba yisuka muri Rayon Sport, nayo Prime iraza kuba iterekaho amafaranga. Tubone Murera ifite ifaranga, my friends. Murera ifite ifaranga. Bintu biba bikomeye mw'abantu mwe. Biba bikomeye cyane. Bayita Murera isaro ry'Inyanza. Prime rero nayo iraje imenemo amafaranga. Bayita
bisi ya Rayon Sport yavuzwe igihe kirekire, ariko kera kabaye iyi bisi ishobora kuba itashye. Biravugwa ko ku itariki 28 Rayon Sport igomba kuzaba iri muri bisi yayo bya nyabyo. Sandana ababisi tubona brandinze n'icyaka bwa niyo ya Rayon, ngo niyo ya Rayon, ntabwo iri ya Rayon bisi ya Rayon. Kuri Super Coupe tuzabona Rayon Sport muri bisi yayo bya nyabyo. Tuyibone ekipe ya Murera yimanukira muri basi yayo Murera. Ahangaha Rayon Sport yarakomfirmye my friends. Utayemera ibyo ni akazi ke, ariko Rayon Sport yarakomfirmye. Ubu rero Murera ikomeje imyiteguro, iri guteganya imikino ya gicuti, irateganya Elimelek, wowe rwose irawuteganya cyane, ubundi gahita yitegura kwinjira muri Super Coupe. Super Coupe sira buri minsi ngahe n'ibyumweru bitageze kuri bitatu, kandi ubwiza batangiye mbere yaho Rayon Sport icakirana na Police, aperi icakirana na Kiyovu. Nk'ubwo buryo rero Rayon Sport nayo igomba gutangira kugira gute kwitegura. Iki na kiragishaka, iravuga ko nta gikombe gikinirwa ari mu Rwanda kizayicika muri uyu mwaka, kandi birashoboka igomba kubigeraho. Sekafira yibitse igiye kubika Super Coupe, izabika icy'amahoro n'icya shampiyona. Murera nayo yigaranzure, nguyu ni umwaka wa revenge. Ibyo imaze iminsi ikorerwa, amagambo yabwiwe, ngiraje igire gutya nayo ivuga iti bareyo mwongere mwishime. Yes, reka rero nizere ko mukomeje kumera neza, mukomeze mugubwe neza, mukomeze kwenjoyinga intsinzi yanyu. Murera irimo irategura uburyo bwo kumurikira igikombe abakunzi bayo bakakishimira bya nyabyo. Byose birimo biragenda neza, nitumenya gahunda neza uko iteye tuzabibagezaho. Icyo usabwa ni ukuba warakanze subscribe kuri Rayon Sport TV. Wewe wabikoze rero umuntu w'agaciro cyane, niba utarabikora nawe igihe ni iki, ugakanda subscribe. Komeza kugubwa neza rero, ukomeze kuryoherwa n'ibihe urimo, ukomeze kuryoherwa na gahunda zawe zitandukanye urimo. Iyi ni Rayon Sport TV channel yanyu, turabakunda cyane. Bye bye, ciao, mugire ibihe byiza cyane.